Uri kudufasha muri gahunda, nanjye nishimye kandi ni umugisha kubana namwe mungana mutya n'igikorwa twahimbaje. Nabiherukaga kera mu myaka 40 ishize. Icyo gihe nigaga mu mashuri i Kabgayi, nari mukuru. Njye rero namaze guhitamo umuryango nari ndimo, Action Gatolika, nari narasezeranye, sinari kuwuvamo. Nibwo namenye abasukuti. Ntabwo nari kuva mu muryango ngo njye mu wundi, aho nshaka kuvuga ko nabemeraga nkabakunda. Kandi aho twigaga i Kabgayi mu karere ka Muhanga, umunsi mukuru nk'uyu ndatekereza ko haberaga kenshi. Nabonaga abasukuti bavuye ku bigo byinshi, menya aho yize mu Shyogwe, yageze ajya kurangiza segonderi mu Byimana n'ab'i Kabgayi bakaba benshi cyane. Tubakirwa mu birori, mu mikino, kunyura mu ruziga rw'umuriro, gukora ibindi bintu bidasanzwe, tukabona n'abantu basobanutse b'intwari abenshi tutashobora kwigezaho. Ibyo umuryango ugenderaho wanyu nari narabifashe: isuku ku mubiri, kurengera ibidukikije. Twajyaga kureba mu ishyamba rya Diyosezi Kabgayi rinini aho bakoreye camping, babaye baraye nk'amajoro abiri, babiriwe ari benshi nka 300, tugasanga nta kimenyetso na kimwe kigaragara ko hari ikintu bangije, tugasanga uko twari tuhazi niko hakimeze, nyamara abantu magana angahe barahiriwe, bahabyiniye, bahatekeye, bahaririye, baharaye. Icyo kintu rero cyo kurengera ibidukikije nari narakibonye, narakimenye kandi naragishimye. Ikindi rero navuga ngo ni disipurine yari imeze nk'iya gisirikari, kubaha abayobozi, abakomiseri banyu bakuru, navuga ngo babaga ari utumana duto. Nshatse nko kutabivuga neza, navuga ngo bari ibigirwamana, bari bubashywe bikomeye. Cyakora bakicisha bugufi, ubundi bashaka ntibari kujya bamesa imyenda yabo, bari kujya babwira abo bitaga abantu feto n'abaki akaba aribo bamesa, ariko barabyikoreraga. Ahandi namenye abasukuti ni aho mvuka muri paruwasi ya Mushaka, hari abasukuti mu makomine, komine Bugarama na komine Gishoma, niho bariya abadamasi bavuka, n'abandi bari abasaza cyane. Iriya kintu benshi batubyiniye bariya, navuze ngo abasaza bayibyinaga neza kurusha bano bajene, wabonaga ari ibintu byabo. Nawe ukabona rero abantu bari aho basobanutse kandi bafite disipurine. Disipurine rero ni ukugira amategeko, amategeko akubaha, akubahirizwa. Nibyo nibukaga ku muryango w'abasukuti. Ikindi ni wo muryango namenye waba urimo abantu bo mu madini n'amatorero atandukanye, abayisilamu, abaprotesitanti banyuranye, nk'umuryango umwe wa Gatolika twemera muri kiliziya, ariko tuzi ko wakira n'abandi bose. Rero numvaga ari indangagaciro nziza inakenewe cyane cyane mu gihugu cyacu. Ndashimira rero umuryango w'abasukuti mu Rwanda wahisemo ko iki cyumweru cy'ubusukuti cy'uyu mwaka 2026 gitangirizwa hano mu karere ka Rusizi muri Diyosezi Gatolika ya Cyangugu. Ndashima ko ya disipurine navuze, gukorera ku murongo, kuri gahunda, ibintu bisobanutse, waboneye wanyu Padiri Simoni yabimbwiye hashize igihe, nkajya mbyikiriza, ariko numva hakiri igihe ahora anyibutsa, ku buryo none nta cyampunguye uretse ka giripe nari maranye iminsi, ariko ubundi nari niteguye rwose. Guhimbazanya namwe uyu munsi mukuru wahimbarijwe hano. Ndabashimiye cyane kuba mwarahisemo hano iwacu, ni mu byihera amashyi. Ndashimira ko umuryango w'Abaskuti waje rwose, wahagurutse. Bavuga ngo urugendo mwakoze ruriya twe turukora buri munsi. Twitaba i Kigali hafi buri cyumweru mu nama zinyuranye, mu butumwa bunyuranye no gusura imiryango yacu. Muzi ko i Kigali nyine ni umurwa mukuru, kugira ngo amaherezo twese niho tuzajya gusoreza urugendo rw'ubuzima. Ariko iyo mwaje no mwumva byacitse, byakomeye, ko habaye ibitangaza. Twe ruriya rugendo turukora buri munsi, buri cyumweru. N'ejo bundi njya kurwara giripe, kugira ngo uko narukoze ngiye mu nama, nkazinduka cyane, nkirirwa mu nama, nimugoroba nkarara ntashye kugira ngo nibucya nkore akazi. Mpura n'umuyaga mwinshi n'iki n'umunaniro winjiramo n'izabukuru mureba. Turashimira rero ko mwazanye n'abashyitsi benshi baturutse mu turere tunyuranye tw'igihugu cyacu, ndetse mu nzego zinyuranye z'ubuyobozi bw'umuryango w'Abaskuti n'Abagide mu Rwanda. Ngashimira by'umwihariko Nyakubahwa Meya w'Akarere ka Rusizi witabiriye uyu munsi mukuru, ubutumire, ndetse n'abo bazanye mu nzego zinyuranye z'imirimo bakorana, ndetse n'urwego rwa polisi. Ndabashimira cyane rero, ndabifuriza icyumweru cyiza cy'umuryango w'Abaskuti. Ibyo Baden Powell yifuje, yaharaniye, mugerageze namwe kubishimangira no kubigeraho, maze iyi si turiho buri wese azagira uruhare kugira ngo tuyisige ari nziza kurusha uko twayisanze. Turabashimira ibyo mwateganyije gukora byose uyu munsi. Hari kimwe bari babateguje kitabaye, gusura igororero rya Rusizi. Numvise ko harimo abageze kuri 500 b'Abaskuti, byatangaje kumva uwo mubare, ariko ndagira ngo nsoze ngire icyo bavugaho. Dukora ubutumwa mu igororero rya Rusizi, tujya gutanga penetensiya, tujya gusoma misa, tujya gutangayo ibiganiro binyuranye. Tubisabira uruhushya ku rwego rw'igihugu, ariko bamwe baraduhaye ruhoraho, ariko bagiye kwinjiramo n'ubundi bisaba uruhushya. Ni mu igororero nyine, ntabwo ari ahantu hasanzwe hagerwa na buri wese. Iyo twinjiyemo, bakinguye umuryango munini tukinjiramo, abacungagereza bigumira hanze kandi bagakinga cyane, ku buryo rero kujya muri gereza kugira ngo biroroshye. Harimo abantu benshi banyuranye, wenda namwe hashobora kuba hari abanyuzemo, ariko hari imico myinshi inyuranye. Hari abafite ibibazo by'uburwayi mu mutwe, hari abakomeretse, hari abagize bate. Iyo ugezemo utagize ubwoba, waba nawe uri umurwayi. Gereza ya Rusizi rero, igororero rya Rusizi njyamo kenshi. Abaskuti badufatiye runini, bakora ubutumwa bukomeye. B'abacungagereza bashinzwe umutekano wacu batwinjiza bakisubirira inyuma, Abaskuti bahita badusanganira, bakadukora inzira tunyuramo hagati, aho twicaye bakaba baturi hafi, uje wese akabanyuraho. Uje afite nk'akabazo utamenya ikimugenza, afite imyifatire idasanzwe, uwo nguwo baramufata bakamusubizayo, ku buryo nyine ntawatugeraho batubye urwara. Kubera ubu nabwo ni ubuhamya nashaka gutanga bw'uko n'aho ngaho bari kugororwa, ariko bari gukora ubutumwa bukomeye muri bagenzi babo bari kumwe, ndetse no ku bashyitsi babasura. Mukomeze mubazirikane, mubasabire, niba ari n'agaseke mwari mwarabageneye kabageraho ku bundi buryo, muramenya uko mwakabagezaho. Ndagira ngo mbanze nabo bashime ko aho umuskuti ari, aho ariho hose, aba ingirakamaro. Nicyo nshaka kuvuga mu by'ukuri, nicyo gitumye nzana urwo rugero. Nicyo rero namwe mbasaba, basabira, ni ukuba ingirakamaro aho muri hose, mukaba intangarugero aho muri hose, mugatanga urugero rwiza, isi mukayubaka ikaba nziza kurusha uko twayisanze. Murakoze. Basabye ko tusaba Imana umugisha, kugira ngo nibyo. Ubwo rero murahaguruka, tuby'isengesho n'umugisha.